iteka. Mbese ni hehe ushaka kuzamara ubuzima bwawe bw'iteka ryose? Ni mu ijuru cyangwa ni muri Gehinomu? Tega amatwi ijambo ry'Imana ugezweho n'umukozi w'Imana Pasiteri Ntakende Sadoki kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatandatu kuva saa 11:45 za mu gitondo. Ruvari ni wowe Yesu yashenjaguriwe. Reka nongere mbasuhuze kandi mbifurize ikaze muri uyu mwanya mwiza Imana iduhaye ngo tuganire ku ijambo ryayo. Ikaze rero kuri mwe mwese, kandi ndagira ngo mumfashe duce bugufi dusenga Imana mbere yuko dukomeza na gahunda yacu. Mana nziza, Mana y'ubuntu, turacyagushima, turacyaguhimbaza kubw'ineza yawe n'urukundo rwawe, kubw'ibyiza byinshi ukomeje kutugirira. Ari nayo mpamvu tugushimiye kuduhaye uyu mwanya, ndetse tugushimiye ijambo ryawe ugiye kutugezaho. Mana rero, cisha bugufi imitima yacu yumve kandi yumvire icyo ijambo ryawe ritubwira, kandi ni ukuri aba ari wowe utwigisha ukuri kuvuye mu ijambo ryawe. Bana natwe rero, ari jye uri hano muri studio, ari n'abakunzi bawe bari hirya no hino. Mwami, utugirire neza twese kandi twigishwe nawe. Urakoze rero ko wumva gusenga kwacu, mu izina rya Yesu nimwe dusabye twizeye, amen. Reka nongere mbahe ikaze kandi mbasabe mbinginga turebe hano mu butumwa bw'isiko bwanditswe na Yohana igice cyaho cya 12. Dusoma amagambo ahari duhereye ku murongo wa 44 tugeze ku murongo wa 48. Yohana igice cya 12 umurongo wa 44 kugeza ku wa 48. Aravuga ngo, Yesu aravuga cyane ati, unyizera sijya aba yizeye, ahubwo aba yizeye uwantumye. Numbonye ababonye uwantumye. Naje mu isi ndi umucyo, kugira ngo unyizera wese ataguma mu mwijima. Ariko umuntu niyumva amagambo yanjye ntayitondere, sijya umuciraho iteka, kuko ntazanywe no gucira abari mu isi iteka, ahubwo naje kubakiza. Unyanga ntiyemere amagambo yanjye, afite umuciraho iteka. Ijambo navuze niryo rizamuciraho iteka ku munsi w'imperuka. Imana idufashe kugira ngo twumve neza aya magambo kandi twumve icyo atwigisha. Aya magambo ni amagambo meza cyane, kuva yewe no ku murongo wa 20, ariko ndagira ngo tuze kwibanda cyane ku murongo wa 48. Murongo wa 48 uravuga ngo, unyanga niyemera amagambo yanjye, afite umuciraho iteka. Ijambo navuze niryo rizamuciraho iteka ku munsi w'urubanza. Ndagira ngo twitonde twumve neza aya magambo, kuko insanganyamatsiko ngira ngo tuganireho iragira iti, ni ikihe cyerekana uwo ndiwe neza? Ni ikintu ki cyerekana uwo ndiwe neza? Mbese mu yandi magambo, nshatse kwipima, ni ikihe gipimo nkwiriye kwipimaho kugira ngo menye uko mpima? Mu yandi magambo, menye uko mpagaze, haba mu ngeso, haba mu kwifuza, haba mu kugambirira. Mbese menye uko mpagaze, ndavuga wa muntu w'imbere, apana mu biro by'inyama n'umubiri n'amaraso, oya, ahubwo ndavuga wa muntu w'imbere. Ni ikihe gipimo nkwiriye kwipimaho ku buryo cyakwerekana uwo ndiwe neza? Mu by'ukuri abantu benshi usanga bibwira ukuntu gutandukanye. Bamwe bakavuga bati, jyewe rwose mbona ndi umugabo mwiza, jyewe rwose mbona ndi umumama mwiza, ikibazo ni umugabo wanjye. Undi akavuga ati, jyewe ndi umwana mwiza, ariko ikibazo mbona ari ababyeyi banjye. Undi ati, jyewe mbona ndi umukristo mwiza, ariko ikibazo ni nyirakanaka, uriya turirimbana, uriya dusengana. Undi ati, jyewe nakabaye mba pasiteri mwiza, ariko ikibazo yewe nuriya mupasiteri wundi, nuriya mwarimu, ni runaka. Nakabaye nkorera Imana, nakabaye mba umukristo mwiza, ariko ikibazo ni runaka. Mbese muri rusange ugasanga buri muntu wese atunga undi agatoki. Uriya ntabwo yangiriye gutya, bityo byambujije kuba gutya. Uriya. Ariko reka duhindure izo ntoki dutunga abandi, tuzirebesheho, ahubwo twibaze ngo, jyewe ni iki cyanyereka uwo ndiwe neza? Ese koko ndi umukristo
nyawe upima ikintu runaka. Ese koko ndi umupasiteri nyawe ufite icyo apima, ndavuga yipimye ku gipimo nyacyo cy'ukuri aricyo jambo ry'Imana? Ubwo simba kopeje. Ni iki napima? Ni iki cyacu urubanza kikavuga yuko ntashyitse rwose? Urebye neza hano ku murongo wa 48 muri iki gice twasomye, haravuga ngo unyanga ntiyemere amagambo yanjye. Mwani magambo, ntabwo ushobora kuvuga ngo nkunda Yesu ariko nanga amagambo ye. Ntabwo bishoboka. Niba wanga Yesu, ntabwo wemera n'amagambo ye, kandi ibyo bivuze ko ufite uguciraho urubanza. Nta wundi, ni ijambo Yesu Kristo ubwe yavuze. Iryo ni ryo rizaguciraho iteka ku munsi w'imperuka. Ndagira ngo rero uhagarare gatoya wibaze, mbese uyu munsi wa none urimo kwipima ku biki? Urimo gutegereza urubanza ruzaturuka hehe? Kuko abantu benshi baravuga bati, yewe wincira urubanza, ntabwo ari wowe uncira urubanza. Tegereza, Imana nireba mu mutima, Imana niyizi uwo ndiwe, Imana niyizanciraho urubanza, ntabwo ari wowe. Kandi uko ni ukuri koko. Ariko se koko Imana ni iki izacisha urubanza? Kandi agira ngo wibuke neza yuko Imana ntabwo izi igihe cyashize kera, nta nubwo izi igihe cy'uyu munsi, kuko Imana yo yitwa ndiho. Yahozeho, iriho, izahoraho. Ntabwo ifite imipaka ishyirwaho n'igihe. Ibaze, Imana niza kugucira urubanza izanye ijambo ryayo, kuko Kristo niko avuga, kandi Kristo yashyiriweho gucira urubanza abari mu isi bose. Rero ahangaha aratubwira ngo ijambo navuze niryo rizamucira iteka ku munsi w'imperuka. Ariko se rizacira nde urubanza? Rizacira urubanza uwanga Yesu ntiyemere ijambo Yesu yavuze. Uwo nguwo niryo rizamucira urubanza. Nutegereza ikindi kintu, niwibwire ibindi bitandukanye n'ibi, kuko Kristo umucamanza w'abari mu isi bose niwe uvuga ngo ijambo navuze niryo rizaguciraho urubanza ku munsi w'imperuka. Ushobora rero kwibaza uti, none se koko rizancira urubanza mu bintu bingana iki? Muri byose. Ndagira ngo turebe ku bintu wenda bikeya, kuko hari abantu benshi cyane bajya bajijwa muri ibi ngibi tugiye kwibandaho. Ntabwo turavuga byose, ariko turavuga byinshi abantu bakunda kwibandaho. Icya mbere kandi cya rusange ni agakiza. Abantu benshi bo mu madini atandukanye bazakubwira bati, ntabwo ushobora rwose kwigera umenya neza yuko ukijijwe. Ariko se Bibiliya ibivugaho iki? Ko ariyo Yesu azacisha urubanza rw'abari mu isi? Bibiliya ibivuga iki? Bibiliya ibivuga neza yeruye rwose, ikatwereka uko umuntu akizwa, kandi ikatwereka neza yuko umuntu yamenya yuko akijijwe. Ndagira ngo nubwo hari imirongo myinshi uhereye wewe no mu isezerano rya kera, ariko ndagira ngo turebe hano mu Befeso igice cya 2, Abefeso igice cya 2 umurongo waho wa 8 turasoma n'uwa 9. Abantu benshi baravuga bati, ugomba kwizera Yesu ugakomeza amategeko, ubwo none ugategereza agakiza. Nta nubwo bakubwira ko agakiza uba ufite ibyiringiro byako. Abandi bakakubwira bati, oya, ntabwo amategeko tuyarimo, ariko ugomba kwizera Yesu hanyuma ugakora imirimo myiza. Abo nabo barahari. Abandi bakavuga bati, rwose wowe upfa kuba uhamya Yehova, ubundi ukaba uri umuntu nyine ukora imirimo myiza. Bavuga ibintu byinshi bitandukanye. Abandi bakavuga yuko ugomba gusenga 5 ku munsi cyangwa 6. Ariko se Bibiliya ivuga iki? Bibiliya hano mu Befeso igice cya 2 umurongo waho wa 8 n'uwa 9 biratubwira ngo mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera. Ntibyavuye kuri mwe, ahubwo ni impano y'Imana. Twakijijwe n'iki? Twakijijwe n'ubuntu. Bigenze bite? Binyuze mu nzira yo kwizera.
ibyo kandi ntabwo byavuye kuri twebwe, ahubwo Bibiliya iratubwiye ngo ni impano y'Imana. Mwene magambo, ntibyavuye mu mbaraga zacu, ntibyavuye mu butunzi bwacu, ntibyavuye ku babyeyi bacu, ahubwo byavuye ku Mana niyo ubwayo yaduhaye agakiza nk'impano yayo. Ni kado. Impano ni impano kuko yaguhawe ukayakira nta kiguzi utanze. Murongo wa 9 ukatubwira ngo ntibyavuye no ku mirimo, ntibyavuye no ku mirimo, kugira ngo hatagira umuntu wirarira. Mwene magambo, Imana ntabwo ishaka abibone ngo umuntu agere imbere yayo avuga ngo jyewe ndakijijwe kuko nakoze imirimo myiza, jyewe ndakijijwe kuko nitwaye neza, jyewe ndakijijwe kuko numviye amategeko. Oya, Imana agakiza kayo ntabwo kava mu mirimo yacu kugira ngo hatagira uwirarira. Kimwe mu bintu yanga ubwibone. Bibiliya irambwira ngo Imana irwanya abibone. Rero umuntu uvuga yuko yakizwa n'imirimo ye myiza ni umwibone, kandi Imana ibyo irabyanga, ntabwo yabana nabyo. Mwakijwe n'ubuntu kubwo kwizera, ntibyavuye kuri mwe, ahubwo ni impano y'Imana. Ntibyavuye no ku mirimo kugira ngo hatagira umuntu wirarira. Hano muri Yohana 3, ubutumwa bwiza bwa Yohana igice cya 3 umurongo waho wa 3, Yesu yavuze ijambo rikomeye cyane kuko ryateye Nikodemu gucanganyikirwa. Yesu yaramubwiye ati nukuri ndakubwira yuko umuntu utabyawe ubwa kabiri atabasha kubona ubwami bw'Imana. Ndagira ngo urebe nawe rino jambo. Nikodemu we yaraje kuri Yesu aramubwira ati rwose mwigisha, ubu ngubu twebwe tubona yuko uri umuntu wavuye ku Mana, kuko urebye ibitangaza ukora, ukareba imirimo ukora, mbese ibyo bintu byose bitwereka yuko utari umuntu usanzwe, ahubwo wavuye ku Mana rwose. Yesu kuko areba mu mutima, arareba abona yuko Nikodemu afite inyota yo kumenya uko umuntu wabyawe n'umugore akavuka ku bw'uyu mubiri ashobora kugirana isano n'Imana. Yesu aramubwira ati nukuri. Iyo Yesu aza kubivuga rimwe byari kuba ari ukuri, ariko Yesu ntiyabivuze rimwe, ahubwo yabivuze inshuro ebyiri kugira ngo bitwereke ko ari ukuri kandi nyakuri gutsindagiye kw'impamo. Umuntu utabyawe ubwa kabiri ntashobora kubona ubwami bw'Imana. Nikodemu yari umuntu wize, Nikodemu yari umuntu w'umuhanga. Nikodemu atangira kwibaza, aratekereza ati kubyarwa cyangwa se kuvuka nzi icyo ari cyo, uburyo navutse ndabuzi. Sinzi niba Nikodemu yari afite abana, ariko ahari wenda yari abafite. Yewe nubwo yari kuba atabafite, ntabwo yari kuba ari muto cyane, bivuze ngo ntazi uburyo umuntu avuka ubwa mbere. Yari abizi. Ni nayo mpamvu yibajije, ntabwo yahise atekereza ku mubatizo, ntabwo yatekereje ku gukomezwa, ntabwo yatekereje ku kuba umumambure w'idini, nta kindi kintu yatekereje, ahubwo yaratekereje ati none se koko nabashane kubyarwa ubwa kabiri? Uko ngana uku nasubira mu nda ya mama nkongera nkabyarwa kandi ngananiya koko? Nikodemu biramucanga. Yesu arongera aramubwira hano ku murongo wa 5, aramubwira ati erega ugomba kubyarwa n'amazi hanyuma ukanabyarwa n'umwuka, bityo nibwo wabona ubwami bw'Imana. Kuko utabyawe n'amazi n'umwuka ntushobora kwinjira mu bwami bw'Imana. Mama we, noneho Nikodemu ngira ngo yarageze ahantu ibintu bimubereye urusobe. Yesu kuko areba indani mu mutima, arareba aravuga ati reka musobanurire, kuko yaramubwiye ati umuntu natabyarwa n'amazi n'umwuka ntashobora kwinjira mu bwami bw'Imana. Yesu aravuga ati reka ngusobanurire Nikodemu we, ikibyarwa n'umubiri nacyo ni umubiri. Nikodemu icyo yaracyumvaga kuko yarazi uburyo yavutsemo. Yaravuze ati nabyawe n'umubiri. Yesu aramubwira ati ukwiriye kubyarwa n'umwuka. Nikodemu aravuga ati ibyo bintu bishoboka biti? Yesu aramubwira ati yewe nta kuntu ukwiye kuba umwigisha utazi ibyo bintu, kuko iyo ni rimwe. None se waba umwigisha ute utari wamenya a? Nikodemu yarakozwe n'akantu.
yari yibuze, ariko Yesu kuko ari umwigisha mwiza kandi ari umukozi w'umuhanga, aramuzana amujyana aho ashobora kuba yamenya. Manutse hepfo muri iki gice ku murongo waho wa 14, Yesu aramubwira ati, kandi nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu, niko Umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa, kugira ngo umwizera wese abone guhabwa ubugingo buhoraho. Umva, ushobora gukizwa rwose, ushobora gukizwa nk'uko Bibiliya ibivuga. Uyu munsi ntabwo turimo kureba Yesu uzaza, yewe na Nikodemu ntabwo yari ari kureba Yesu uzaza, nyamara Nikodemu yari afite ishusho ya Yesu wagombaga kuza. Nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu, niko n'Umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa. Ahari Nikodemu yari yarigishije izo nkuru z'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu, uyirebyeho wese arakira. Yesu amuha iyo shusho kuko yashushanyaga Kristo wagombaga kuza agapfira ibyaha by'abari mu isi bose, ariko umwizeye gusa niwe wagombaga guhabwa ubugingo buhoraho. Niko tubibona hano ku murongo wa 15, kugira ngo umwizeye wese atarimbuka ahubwo abone guhabwa ubugingo buhoraho. 16, kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga Umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Umva nshuti yanjye mukundwa uteze amatwi kano kanya, niba wumva udashaka kurimbuka, niba wumva ushaka ubugingo buhoraho, inzira irahari. Nuko witegereza Yesu wabambwe, agapfa, agahambwa ndetse akazuka rwose pe. Niba ubabajwe n'ibyaha byawe kandi ukaba uri kubyihana ndetse ugatumbira Yesu wabambwe, agapfa, agahambwa, akazuka, ibyiringiro byawe bikaba muri we gusa, kuko birambwira ngo ni umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho. Bivuze ko n'umwizera we wenyine urahabwa ubugingo buhoraho. None rero ikibazo gisigara ari iki? Ese ubwo koko nahamya ko nkijijwe? Ese ubwo koko namenya ko nkijijwe? Kwizera Yesu maze ngo nkavuga ngo ndakijijwe ntari nava mu mubiri? Icyambere biratubwiye ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho. Ni ryari? Nako kanya ukimwizera. Yohana 3 umanutse hepfo gatoya ku murongo wa 18 haratubwira ngo umwizera ntacirwaho iteka, ariko utamwizera we amaze kuricirwaho. Mbese koko Imana ishaka ko umuntu niba akijijwe amenya yuko akijijwe? Igisubizo ni yego. Imana rwose ishaka ko umenya ko ukijijwe kandi ukiri muri uyu mubiri. Bibiliya irabivuga neza hano muri Yohana wa mbere igice cya 5 umurongo waho, reka duhere ku murongo wa 10. Bibiliya iratubwira ngo uwizera Umwana w'Imana aba afite uko guhamya muri we. Mwene magambo, niba umwizeye kano kanya, gira uko guhamya muri wowe ko wamwizeye, kandi icyo wamwizereye ko cyabaye, ko wakiriye ubugingo buhoraho. Kandi umurongo wa 10, umurongo wa 10, uwizera Umwana w'Imana aba afite uko guhamya muri we. Nawe utizera Imana aba ayise umunyabinyoma, kuko atemeye iby'Imana yahamije ku Mwana wayo. 11, kandi uko guhamya nuko Imana yaduhaye ubugingo buhoraho, kandi ubwo bugingo bubonerwa mu Mwana wayo. 12, ufite uwo Mwana niwe ufite ubwo bugingo, naho udafite Umwana w'Imana nta bugingo afite. Uravuga uti none sibyo nabimenya nte? 13, ibyo ndabibandikiye mwebwe abizeye izina ry'Umwana w'Imana, kugira ngo mumenye ko mufite ubugingo buhoraho. Mu yandi magambo, wamenya neza rwose ko ufite ubugingo buhoraho. Niyo mpamvu Imana yaguhaye ibyanditswe. Ibi ngibi twabonye neza yuko ari byo bizaduciraho urubanza.
Imana yabiguhereye kugira ngo umenye uko wakizwa, kandi umenye ko koko ukijijwe ndetse ufite agakiza nyagakiza uyu munsi ukiri muri uyu mubiri. None se nk'uko tubibonye mu ijambo ry'Imana, urabona kwihana ibyaha. Mbese niba umenye ko uri umunyabyaha, ukumva rwose ibyaha byawe bikubabaje, ukumva ufite agahinda, ariko ako gahinda ntikagarukiraho, ahubwo ukumva ushaka kwihana, ukumva udashaka kwakira ibihembo by'ibyaha byawe, icyo ukora Bibiliya yatubwiye ni uko wizera Yesu. Ibyo ngibyo biguhwanira n'agakiza. Birambwira mu Baroma igice cya 4 umurongo wa 5 ngo, nyamara udakora ahubwo akizera utsindishiriza abanyabyaha, kwizera kwe kumuhwanirizwa no gukiranuka. Ushobora gukizwa rwose nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga, kandi pe wabimenya. Ubibwiwe n'iki? Ubibwiwe n'ijambo ry'Imana. Uyu munsi rero niba utarakizwa, ndakwinginga ngo ukizwe nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga. Kuko niba udakijwe nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga, menya ko hari urubanza, kandi iri jambo Yesu Kristo we ubwe avuga yatwandikiye kugira ngo tumenye neza ubushake bwe, niryo rizaguciraho urubanza. Icya kabiri, ahari ushobora kuba wibaza uti se nk'umukristo ni gute nagenda nkiranuka kugira ngo Imana itazanziza ubusa, Imana itazampora ubusa? Nk'umukristo ni gute nagenda nkiranuka? Ibyo gukizwa byo ndabyumvise da, none se nagenda gute nkiranuka? Zaburi y'119 umurongo waho wa 11. Reka tujyeyo. Zaburi y'119 umurongo waho wa 11. Ese ni iki Bibiliya itubwira? Bibiliya iratubwira ngo, nabikiye ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Iri jambo wari ukwiye kuribika mu mutima wawe di, ukamenya yuko iri jambo ari ukuri. Nabikiye ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Niba ushaka kudacumura ku Uwiteka, bika ijambo ry'Imana mu mutima wawe. Bika ijambo ry'Imana mu mutima wawe. Bibiliya iratubwira muri Yesaya igice cya 6 ku nkuru z'uyu muhanuzi. Uyu muhanuzi Yesaya yari umuntu rwose wubaha Imana, yari umuntu ukunda Imana, yari umuntu ugerageza gukora ibyo Imana imubwiye. Ariko muri iki gice iyo ageze ubona ko ngo mu mwaka umwami Uziya yatanzemo, uyu muhanuzi yagize gutya agira amahirwe yo kubona Imana. Abonye Imana icyavuyemwo, urebye hano ku murongo wa 5 w'iki gice, yaravuze ngo, ndavuga ni mbonye ishyano, ndapfuye we, kuko ndi umunyaminwa yanduye, kandi ntuye hagati y'ubwoko bufite iminwa yanduye, kandi amaso yanjye abonye umwami Uwiteka Nyiringabo. Mu yandi magambo, Yesaya abonye Imana, yabonye uwo ari we, yabonye ubunyabyaha bwe, yabonye ukuntu ari mubi, abona ukuntu adakwiriye, hanyuma abona uko akwiriye kugenda. Reka nkubwire nshuti yanjye, uyu munsi wa none iri jambo ry'Imana niyo ndorerwamo twireberamo uko tumeze. Hanyuma iyo tumaze kubona uko tumeze, ritwereka nuko dukwiriye kumera. Mu yandi magambo, niba ushaka kugenda utunganye, niba ushaka kugenda uko bikwiriye, banza umenye uko umeze, maze witunganye, hanyuma ubone uko ugenda. Twayaga turirimba agakorasi kavuga ngo, ndashaka kugendana nawe Mana y'icyubahiro, ndashaka kugendana nawe Mana ya Isirayeli. Niba ushaka kugendana n'Imana nk'umukristo nyawe, ukwiriye kumenya aho uhagaze, ukamenya ngo se nambaye nte, ukamenya ngo mfite mitekerereze ki, ukamenya ngo mfite migambi ki, ukamenya uko umeze kose. Wamara kwimenya, ukamenya aho uhagaze aho ariho, maze wamara kuhamenya, ukemera ijambo ry'Imana rikagutunganya. Yakobo, mumbabarire, Timoteyo wa 2 igice cya 3 umurongo waho wa 16 n'uwa 17, ndagira ngo mumfashe tuharebe. Ukwiye kwemera ijambo ry'Imana rikagutunganya.
Timoteyo wa kabiri igice cyaho cya 3 umurongo wa 16 n'uwa 17. Bibiliya itubwira ngo iki? Ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu. Ese urashaka kwiga inzira z'Uwiteka? Urashaka kwiga uko wagenda ukiranuka? Urashaka kwiga uko ukwiriye kwifata nk'umukristo? Urumva ushaka kumenya uko watunganira Imana? Dore ijambo ry'Imana uko ritubwira rigira umumaro wo kwigisha umuntu. Ijambo ry'Imana ryakwigisha rwose pe. Noneho icya kabiri ngo no kumwemeza ibyaha bye. Si wowe ushaka kugenda ukiranukira Imana nk'umukristo? Ijambo ry'Imana rizakwereka ibyaha byawe, rizakwereka aho udatunganye, kandi nirimara kuhakwereka Imana yacu ishimwe kuko itazakureka rityo. Reba igikurikiraho aricyo cya 3, rizagutunganya. Haleluya! Rizagutunganya. Jambo ry'Imana rizagutunganya riguhindure uko Imana ishaka. Nuryemerera ariko nurihakanira ntabwo rizakora umurimo waryo muri wowe, ariko nuryemerera rizagutunganya this way. Hanyuma nirimara kugutunganya ntabwo rizakureka, ahubwo rizaguhanira gukiranuka. Rizakwereka uko wagenda ukiranutse. Rikubwire riti ntibagira ahubwo bagira, ntibakora ahubwo bakora, ntibavuga ahubwo bavuga, ntibatekereza ahubwo batekereza gutya, maze ugenda ukiranuka kuko wabibwiwe n'ijambo ry'Imana. Ibyo byose nta kindi gituma Imana ibikora kandi binyuze mu ijambo ryayo ngo ni ukugira ngo umuntu w'Imana abe ashyitse. Mana yacu ishimwe cyane. Kugira ngo umuntu w'Imana abe ashyitse, afite ibimukwiriye byose, ngo akore imirimo myiza yose. Wari ukwiye gushima Imana ko Imana yaduhaye ijambo ryayo, kuko ibyo dukeneye byose ngo tube dutunganiye Imana. Haleluya! Ibyo dukeneye byose kugira ngo dutunganire Imana. Imana ishimwe ko tudakeneye abahanuzi muri iyi minsi ya none. Imana ishimwe ko tudakeneye abavuga mu ndimi muri iyi minsi ya none kugira ngo tuyikiranukire. Ntabwo dukeneye abanyamasengesho bo kudusengera kugira ngo tuyikiranukire. Ntabwo dukeneye abakomisiyoneri, abantu bitambika hagati yacu n'Imana, ahubwo Imana iri kutubwira ngo nabahereye ijambo ryanjye, kuko ijambo ryanjye ritunganye kandi rishoboye kubigisha, rifite umumaro wo kubigisha, rifite umumaro wo kubemeza ibyaha byanyu, rifite umumaro wo kubatunganya, rifite umumaro wo kubahanira gukiranuka. Kandi kubw'ibyo ijambo ry'Imana ryabacura rikabarema, mukaba mushyitse kugira ngo mukore imirimo myiza, mufite n'ibibakwiriye byabafasha byose ngo mukore imirimo myiza. Umva nshuti, ubaye uciye bugufi ukagendera mu ijambo ry'Imana, wakora ibyo Imana ishaka byose. Byose ntabwo ari bibiri, ntabwo ari bitatu, ahubwo ni byose. Ni byose. Uje hano mu Befeso igice cyaho cya 5 umurongo wa 1 n'uwa 2 hari icyo hatubwira. Abefeso igice cya 5 umurongo waho wa 1 n'uwa 2 hari icyo hatubwira. Bibiliya iratubwira ngo nuko mwigana Imana. Niba uri umukristo, Imana iri kukubwira muri iki gitondo ngo igana so, igana Imana. Niba warabyawe n'Imana ukwiriye kwigana Imana, kugenda nk'uko Imana yagenda, kuvuga nk'uko Imana ivuga, gutekereza nk'uko Imana itekereza, kwambara nk'uko Imana ivuga kwambara uko ariko. Mana yacu idufashe kandi tubabarire, kuko hari abakristo batigana Imana. Ariko se koko ni n'abakristo? Ahubwo ntekereza ko bavuga ngo ni abakristo, ariko mu by'ukuri bakaba atari abakristo, ahubwo bakaba ari abandi bantu bakomoka kuri wa wundi, ariko bakaba bashaka kwiyitirira data wo mu ijuru. Umva, nuko wigana Imana, nuko twigana Imana.
mureke twigane Imana nk'abana bakundwa kandi tugendere mu rukundo nk'uko Kristo yadukunze akatwitangira kuba ituro n'igitambo cy'Imana n'umubabwa uhumura neza. Nguko uko tubwirwa dukwiriye kumera. Yewe ugiye mu Bakorino ba kabiri igice cya 6 umurongo wa 17 ho hatubwiye ngo nuko muve hagati y'ababandi. Nuko muve hagati y'ababandi mwitandukanye, niko Uwiteka avuga. Imana ishaka ko niba uri umukristo utagenda nk'umupagani, utagenda nk'utari umukristo. Niba uri umwana w'Imana ukwiye kuva hagati y'ababandi nyine. Babandi ukwiye kuva hagati yabo, mwene bagamba ukava mu ntekerezo zabo, ukava mu migendere yabo, ukava mu bikorwa byabo, ukava mu myambarire yabo, ukitandukanya nabo, hanyuma bakamenya ko uri mu isi ariko isi itakurimo. Abefeso igice cya 5 umurongo waho wa 15 Bibiliya iratubwira ngo nuko mwirinde cyane uko mugenda, mutagenda nk'abatagira ubwenge, ahubwo mugende nk'abanyabwenge, mucunguza uburyo umwete, kuko iminsi ari mibi. Nk'umukristo ukwiriye kugenda ukiranuka, kandi ijambo ry'Imana niryo ryonyine ryakwereka uko wagenda ukiranuka. Si uwo wiyita umupasiteri this way, si uwo wiyita umuhanuzi, si uwo wiyita karaha kajyahe, ahubwo ijambo ry'Imana rirakwiriye kandi riratunganye, ryabigukorera rwose. Mbese uri kwibaza uti ni gute naba umugabo mwiza? Uri kwibaza uti ni gute naba umudamu mwiza? Urimo kwibaza uti ni gute naba umumama mwiza? Ni gute naba umwana mwiza mu rugo? Niba uri umukristo, ndagira ngo nkubwire ko ijambo ry'Imana ari ryo Yesu azacisha urubanza. Nakubaza ngo kuki utabaye umupapa mwiza, azazana nyine ijambo ry'Imana, ntabwo azazana ibindi bintu, azazana ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu Bibiliya itubwira mu Befeso igice cya 5 umurongo waho wa 22 ngo bagore mugandukira abagabo banyu. Wa mudamu we, niba ukijijwe, ijambo ry'Imana ari naryo Bibiliya, ari naryo Imana izacishiriza abari mu isi ho urubanza, iratubwiye ngo bagore mugandukira abagabo banyu. Ntabwo ari ibya Sadoki, ahubwo ni Imana yo mu ijuru ibivuga, nk'uko mugandukira umwami wacu. Iki ni ikintu gikomeye, kugandukira umugabo wawe nk'uko ugandukira umwami. Mbese ni nk'aho wareba umutware wawe ukavuga uti iyaba Yesu ari we wari uri hano, ibi nibyo nakabaye mukorera. Niko Imana ishaka ko abagore bagandukira abagabo babo. Niba utatuka Yesu, kuki utuka umugabo wawe? Niba utanegura Yesu, kuki unegura umugabo wawe? Mbese ibintu byose utakorera Yesu Kristo, niko udakwiriye no kubikorera umugabo wawe, ahubwo ukwiye kumugandukira, kuko umugabo ari we mutwe w'umugore we, nk'uko Kristo ari umutwe w'itorero, niryo mubiri we, ni nawe mukiza waryo. Ariko nk'uko itorero rigandukira Kristo, aba ariko abagore bagandukira abagabo babo muri byose, muri byose. Hanyuma bagabo namwe, dore uko mukwiriye gukunda abagore banyu. Murongo wa 25 bagabo mukunda abagore banyu. Gute? Nk'uko Kristo yakunze itorero akaryitangira ngo aryeze, amaze kuryogesha amazi n'ijambo rye, aryishyire rifite ubwiza, ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari cyangwa ikintu cyose gisa gityo, ahubwo ngo ribe iryera, ridafite inenge. Uko niko abagabo bakwiriye gukunda abagore babo nk'imibiri yabo. Abagabo, nguko uko mukwiriye gukunda abagore banyu. Hanyuma Imana nikubaza iti kutakunze umugore wawe mugabo we, ntabwo uzavuga ngo naramukunze da, namuguriye ibitenge, nagerageje kumuha ibyo kurya, rwose pe inzu nari nayubatse. Oya, nk'uko Kristo yakunze itorero akaryitangira ngo aryeze. Ukwiriye kumenya neza ngo umudamu wawe ntabwo arimo kujya mu byaha di.
ukwiriye neza kumenya neza ngo umudamu wawe ntabwo afite ikizinga, ntabwo afite umunkanyari, ntabwo afite inenge iyo ari yo yose. Ukwiriye kugenzura neza wa mugabo we, kuko nk'uko Kristo yapfiriye itorero kugira ngo aryejeshe ijambo rye, niko n'umugabo akwiriye gukunda umugore we. Mwabana mwe, Bibiliya namwe irababwira ngo mugandukire. Abefeso igice cya 6 umurongo waho wa mbere kugeza kwa 4 haravuga ngo bana mujye mumvira ababyeyi banyu mu mwami wacu. Ni muri abakristo se? Niba muri abakristo, mujye mwumvira ababyeyi banyu mu mwami wacu, kuko ari byo bibakwiriye. Wubahe so na nyoko, iryo ni ryo tegeko rya mbere riri mu isezerano, kugira ngo ubone amahoro uramire mu isi. Namwe base ntimugasharirire abana banyu. Iki ngiki nacyo twakomeza ugasoma ukareba. Gusa icyo nashakaga kuri uyu munsi wa none ni ukukwereka ko mu byo ukora byose, mu mibereho yawe yose, mu buzima bwawe bwa buri munsi, haba mu nzira zawe, haba mu mitekerereze yawe, haba mu kwifuza kwawe, haba mu ukuri kose, uri we wese, mbese keretse utariho, ariko umuntu wese uriho, ijambo ry'Imana rirahari. Kandi impamvu rihari, Imana yarariduhaye kugira ngo abe ari ryo rituyobora, kuko ijambo ryayo niryo izaducishirizaho urubanza. Ndagira ngo rero wibaze, mbese uyoborwa n'ijambo ry'Imana? Mbese ibyo ukora ubiterwa nuko ushaka kumvira ijambo ry'Imana, cyangwa n'intekerezo z'abantu, n'imigambi y'abantu? Ndagira ngo nkwibutse ko ijambo ry'Imana Yesu Kristo yavuze ari ryo rizacira abari mu isi ho urubanza. Genzura urebe nshuti yanjye, urebe niba ukurikiza ibyo ijambo ry'Imana rivuga, urebe niba warakijijwe nk'uko ijambo ry'Imana rivuga. Niba uri umukristo kandi urebe niba uri gukora ibyo ijambo ry'Imana rishaka gukora, kuko ijambo ryayo niryo rizaduciraho urubanza. I Karuvari ni wowe Yesu yashenjaguriwe. Nshuti mukundwa, mbese aho izina ryawe ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo? Ese impanda ivuze Yesu agarutse nonaha, cyangwa uramutse uvuye mu mubiri, wizeye neza 100% ko wajya mu ijuru? Ndakwinginga ngo uyu munsi utekereze ku iherezo ryawe, maze ufate umwanzuro uruta iyindi. Imana iragukunda kandi Yesu aragutegereje. Ngwino, tebuka aguha agakiza, akuruhura umutwaro w'ubwoba, aguha amahoro, umunezero n'ibyiringiro byuzuye byo mu mutima. Ukeneye ubundi bufasha, waduhamagara kuri izi nimero: 0783 00 16 46. Imana iguha umugisha. Kuba ari wowe munyabyaha gusa uhari, ntibyari kubuza Yesu kuza hano kugupfira. Niwaburira imbabazi ku birenge